abavuga mutima dusigaye basigaye barabitinye ariko nanjye ntabwo ndi kubivuga. Abaperezida b'amakorali basigaye barabitinye nanjye nabitinye ntabwo ndi kubivuga. Nabitinye nanjye. Yewe baratanga muri rwa rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 3 wa murongo wa 3 gusa. Yego mubwiriza ntabwo ari byo bivuga ngo ni Imana igiye kubivuga. Sibora umurongo wa 3 gusa. Umurongo wa 3 uravuga ngo umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma. Umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma bene data wo kuboha umushatsi, we kuba imisatsi, cyangwa uwo kwambara izahabu, cyangwa uwo kwambara izahabu, cyangwa uwo gukanisha imyenda, cyangwa uwo gukanisha imyenda. Haleluya, amen. Umurimbo wanyu wo kuba uw'inyuma gusa, ahubwo umurimo w'imbere umutima, w'imbere mu mutima. Haleluya, amen. Umurimo wanyu wo kuba uw'inyuma ahubwo uw'imbere. Turimo kuganira ku bintu byiza tukamukiriza. Haleluya, amen. Ubushakashatsi burimo kuvuga muri iyi minsi ko abagabo benshi barimo kwiyahura. Ugiye mu mibare usanga abagabo benshi aribo bagize gute? Bari kwiyahura. Barimo kwiyahura. Kera se ko abagabo bajyaga i Buganda bagahungirayo, none uri kugira ngo bigende gute? Muri kugira ngo bigende gute? Kera se ko abagabo bahungiraga ku mugore wa kabiri, uyu munsi umugore wa kabiri akaba atemewe, uri kugira ngo bigende gute? Abagore bumvise uburinganire nabi kandi bwari ubwuzuzanye. Reka mbabwire icyo umuco nyarwanda wavugaga. Haleluya, amen. Umuco nyarwanda baravugaga ngo impundu zituruka hehe? Mu mbere. Impundu zituruka hehe? Abagore bakaba bicaye hariya mu mbere hirya. Ijambo ryamara kuvuga abagore bakagira gute? Bagatera impundu. Uri kumva uwo mugore atari afite agaciro. Ariko reka mbabwire umugore wambaye ipantaro ntabwo yemerewe gutera impundu. Ntabwo abyemerewe pe. Umugore waboshye imisatsi ntabwo yemerewe gutera. Reka mbabwire turi kuganira ku ijambo ryitwa umukirisitu n'ibintu bye by'inzaduka. Umukirisitu n'ibintu by'inzaduka. Haleluya, amen. Ubundi abagore ni abanyamahoro. Ntabwo ari kenshi wakumva umugore w'umujenerali kuko biriya bintu bisaba kubigira. Bisaba gukoresha imbaraga n'ubukana budasanzwe. Ntabwo ari kenshi wakumva umugore wagabye igitero ngo yagiye gutera ibihumbi cyangwa muri Kongo ari we ukiyoboye. Abagore ni abanyamahoro. Muri iyi minsi abagore n'abana bidakorwa. Birabujijwe no kubatunga iki? Ariko umukirisitu ni iki? N'ibintu byiza. Rero impamvu abagore n'abana nibo bashyize imbere. Sinumva se ngo n'umwarimu ntiwemerewe kumukubita akajyana. Nukorera abajeyi. Nuko abana bakareba amafilimi. Mperutse kuganira n'umuntu w'umugabo arambwira ati burya urya mwana wanjye w'imyaka 3 n'igice saa 4 saa 5 hari igihe batarasinzira. Ba nyina na ba se basinziriye, umwana yibereye muri telefone ari kureba filimi. Muri kumva aho turi kuganisha? Ubundi rero abagore ntabwo ngo ni abantu b'abanyamahoro. Haleluya, ni abantu b'abanyamahoro. Uriya Nesi, reka nivugira bamubangirije barimo dapfo kumuvuga izina ntabwo icyo bintwara gukora n'umurimo arasenga. Ntabwo ari ukumubaka sibyo mubyeyi wanjye. Haleluya. Uriya dapfo roza yayoboye mazazi igihe kirekire. Paruwasi Kigali kigizwe n'amakanisa 10. Haleluya. Ariko buriya ntabwo yigeze yarota yabaye pasitori. Abagore ni abanyamahoro. Haleluya. Ariko umuntu waba warabaye mwarimu muri icyo gihe yageraga igihe akarota yabaye kuko yaba na kiriko agateka
abanyamahoro. Ubundi umuntu ushaka kugera ku ntego neza yifashisha abadamu. Haleluya. Umudamu iyo wamuhaye umushahara mwiza, ibyo agenewe niba ari n'isaha ukayuzuza, ntabwo yagutera kuyawe. Ikintu gusa ariko mutatumana kirimo kumvikana, ntabwo yagutera kuyawe. Abayumva iyo sahani igize gute imunyuze. Ariko umugabo iyo umuhaye isahane ukongera ukamuha n'indi, agera igihe akavuga ati buriya ngewe kwikoreramo ntibishoboka, bakareka kunkoreramo. Haleluya. Ntabwo ari uko abagore batareba, ntabwo ari uko batagira ubwenge, ahubwo navuze ngo ni abanyamahoro. Haleluya. Mperutse rero kumva inkuru mu majyepfo, inama yateranye ibwira abagore ko badakwiye kurenza saa 2 bakiri mu kabari. Abagore barandika, abagore baratelefona, abagore barasakuza ngo babujije uburenganzira bwabo. Saa 2 ntabwo bahagije, barashaka na saa 3 na saa 5. Ubundi ubwo nyine niba umugabo atanywa inzoga, umugore akaba yinywa, umugore atahe saa 5 akomanga, umugabo agire gute? Turi kuganira ku ijambo ryitwa umukirisitu n'ibintu mu muco nyarwanda. Birakwiye? Birakwiye? Abagore nimwongera musubire ku ruhimbi. Haleluya. Uko rero mwikorera bariya bana niko bazagira gute? Niko bazakura. Maze iminsi rero numvise inkuru kuri radiyo y'umusore wakunda umukobwa, akunda amatako afite, akunda ukuntu ikibuno kibyibushye, nawe uwo mukobwa nta kibuno agira. Nta kibuno agize gute afite, ahubwo ngo hari ibintu bambariraho ngo nuko wamureba ugakora afite iki? Afite amabuno ajya ngo ni nyashya. Nuko noneho igihe cy'ubukwe kiragera, nuko saa 5 saa 4 zigeze z'ijoro, wa mudamu wamugabo agiye kureba ikibuno agira gute? Kibura. Umugabo ari kujya gusaba ubutane. Turimo kuganira ku mukirisitu n'ibintu yizaduka. Mperutse kubaza muri iki gihugu twagize umugore wari minisitiri w'intebe witwaga Gatwiringiyimana. Ndabaza ngo mbese mwandebera amafoto ye yambaraga ipantaro? Basanga yambaraga ijipo. Basanga yagize gute? Yambaraga ijipo. Meya w'Agakenke mu mudamu aherutse kuza kurema inama hano haruguru. Narabagije ngo yari yambara ipantaro. Mwakiriza abandi bana. Twagize umudamu w'umuguverineri witwaga Gatangira Rugero. Ntabwo ibintu byose mugiye gukopera mu mujyi muzanabizana no kwitorera. Haleluya. Hari abari gupfumuza amatwi, inyuma bakayisiga, bakayigira umutuku ukagira ngo bagirange. Abandi bagapfumuza amatwi, bagapfumuza n'amazuru. Niba turimo kuganira ku mukirisitu n'ibintu by'izaduka. Mbese ibyo bintu birakwiye abantu baze batiri ku rusengero barapfumuje amatwi n'amazuru? Cyokora barabikoze. Iminsi yo kurizwa Imana yagize gute? Yarayirengagije niba byarabaye. Haleluya. Amena. Navuze ko biriya bintu ntarabivuga ntabyihoreye. Ntabwo ndi bubivuge rwose ntagira n'ikibazo nawe. Kubwiriza ujye urangure. Gutegekwa kwa 2 igice cya 22 n'umurongo wa 5 gusa. Turimo kuganira ku ijambo rivuga ngo umukirisitu n'ibintu by'ibyago. Gutegeka kwa 2 igice cya 22 n'umurongo wa 5 gusa. Gutegeka kwa 2 igice cya 22 n'umurongo wa 5 wonyine. Umurongo wa 5. Yego, aravuga ngo umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo
haleluya. Umugore ntakambarane n'umugabo kandi umugabo ntakambarane, ariko abaririmbyi baririmbye ngo wafashe imyenda y'abagabo uyihinduriye iyawe. Reka niba ari ziriya mukobwa wayoboye iteraniro mumumerereze mikoro nguyu. Uraho neza muvandimwe, baguhe mikorofone yivugiremo cyane. Haleluya. Ndashaka kukubaza, umusore aje kukurambagiza akaza yambaye ijipo cyangwa ibutiye, wamwemera ntiwamwemera? Yambaye mu isano rimeze gute? Ikintu bariya ntabwo ari ikintu cyumvikana. Ubwiriza mumumereze mikorofone. Nawe ndashaka kumubaza, ugiye mu nama ku bukidikoni, wagera ku bukidikoni ugasanga wambaye ipantaro y'umudamu wawe, wakumfashijwe, wakumva bimeze bite? Uraba nasize. Reka mbabwire ibi bintu byaba. Yazindutse kare kare ari gufata ipantaro afata iy'umugore, ariko ageze mu nama imbere y'abapasitori n'ababwiriza n'abarimu asanga yambaye ipantaro y'umugore. Turimo kuvuga oya naguze ipantaro kubera ko n'abagore bari gushaka kuzambara ibyo. Ntabwo kuvuga ipantaro nibeshye. Usanze wambaye ipantaro y'umugore wawe wakumva ugeze. Mwabana bamwe ibi bintu namwe nimutaha mubiganire. Mwabakobwa mwe namwe mwabasore mwe ibi bintu bitaha mubiganire. Niba umukobwa wa mukobwa we aje kukurambagiza, umusore akaza yambaye ijipo, uko byagenda. Turimo kuganira ku mukirisitu n'ibintu inzaduka, n'ibintu by'inzaduka. Haleluya. Ntabwo nshaka kugirana n'umuntu n'umwe ikibazo, ariko mfitanye ikibazo na Satani ujya mu bantu akaboshya akabacukacu, akabigisha guharanira n'ibyo batemerewe. Haleluya. Ubundi hari umwambaro w'akazi ntacyo bitwaye. Umusirikare w'umukobwa kwambara ipantaro nta kibazo. Umusirikare umupolisi w'umukobwa kwambara ipantaro nta kibazo. N'umudaso kwambara ipantaro nta kibazo. Ni ipantaro y'akazi, ntabwo ari umwenda bigize gute. Pasiteri ko wasezeranije ahantu hatandukanye, wige gusezeranya umukobwa wambaye ipantaro kada. Arakuze ngo yigeze gusezeranya, ariko buriya ntabwo, buriya n'ikitaraba kizaba ngo bwitegure. Hari imiryango mpuzamahanga ikorana na Satani. Niba kuvuga imiryango mpuzamahanga ikorana nande, abantu barishyize n'abayiyoboye intumwa za Satani. Ngiye kubabwira iyanyu. Hari umuryango umwe witwa Illuminati. Hari undi muryango witwa Freemaso nawe ukorana na Satani. Iyo miryango dore ikintu irimo kurwana nacyo. Mwirashaka ko umugabo ku wundi mugabo basezerana. Ishyigikiye ubutinganyi. Irashaka ko umukobwa n'undi mukobwa basezerana. Umukobwa n'umukobwa n'undi mukobwa bazashakana babyare. Bazashakana babyare hagati yabo. Umuhango wo gushyingirwa washyiriweho ibintu bitatu. Reka mvugemo kimwe. Umuhango wo gushyingirwa washyiriweho ibintu bitatu, ariko kavuga kimwe ngiye kuvuga ni ukubyara. Niba abantu bagiye gushakana bazi ko batazabyara, ubundi ngo bagiye gushaka ibiki. Ko bimwe mu bintu bashakanye bikunda guteza amakimbirane no kutabyara biri. Ibi bintu barimo kubikora bumva banezerewe, ariko mu masaziro bazagira ibibazo. Bazagira iki? Niba kubabwira ku mukirisitu n'ibintu ntabwo
bitari ibyawe. Ntabwo waba warapfuye kuyorera ukayorana ibitari iby'abakirisitu. None ko Pawulo yavuze ngo bose baramusize barigendera, wowe uracyahari. Ubwo sinjyana mu mazu beshabesha kuri mu murimo w'Imana, urahana ubwo kurimo kuwutukisha. Abantu batambuka ngo dore b'abapende baratambutse, ngo dore b'abangirikani baratambutse, kubera ko bamaze kukwicira izina. Kubera ko abantu bagize ngo abangirikani bose niko bameze. Ko ari wowe babona se babura gute kubyitirira n'abandi batameze nkawe. Nyamara ni ikibazo murabikira inyerarugo. Turimo kuganira ku ijambo rivuga ko umukirisitu n'ibintu byiza. Ubwo se ko waguye iriya ari abanyamazine wagera no mu murimo w'Imana ukayagumana, ubwo waraje cyangwa wagumye? Ko waguye iriya bamwitoga se wagera no mu murimo w'Imana ugakomeza kuyishahisha ukazinywa, ubwo uracyariyo cyangwa waguye? Abantu bakurebye babona waraguye, ariko mu mutima uracyariyo. Ko waguye bambaye ibyo biboneye se no mu murimo w'Imana ukaguca ibyamba. Bunana ari hafi hano, bunana perezida yongeye gusorezaho. Umumerereze mikoro. Icobora kubaza ukaba warakibagiwe nta kibazo. Ntabwo igiswahili twakivutsemo twagiye tucyumva gusa. Iyo bari kuvuga ngo hanze mu giswahili bavuga iki? Toka inje ngira ngo ruvango ngwino hano. N'abasore iyo bavuze ngo abuti baba bavuze iki? Iyo bavuze ngo abuti baba bavuze iki? Abuti. Icyongereza out. None reka mbabaze, hari ikintu nshaka kubabaza hari buze ntekereza no gusoza. Ndabaza nawe tuvuga amazina atandukanye, twavuze mu bintu bitandukanye, ariko bavuze ngo impenure baba bavuze iki? Impenure ngo ni iki? Ariko ijambo impenure rivuye ku ijambo ryitwa guhenura. Kugira gute? Ni uguhenura. Iyo bavuze kwibuze mini baba bavuze akantu kagufi, ariko iyo bavuze impenure biva ku ijambo ryitwa kugira gute? Hari irindi jambo bavuga ko ni mukondo abuti. Mukondo oya ntabwo ari waze ni abuti. Abuti ni umukondo usohotse. Twishyura mu Kinyarwanda tujya muvugana. Ni umukondo uri hanze. Umuntu arambaye ariko umukondo ugize umukondo uri hanze. Turimo kuganira ku ijambo tuvuga ngo umukirisitu n'ibintu. Yego umumerere singiza mikorofone naravuze ngo ye gusoreza kuri munani ariko gatoreze ku nsingiza. Ari hano? Hari. Singize. Ntabwo wambara satura, ntabwo wambara ibintu ugira gute, ariko nsobanurira amoko yaza bibitunga. Ayo waba warumvise? Ayo naba narumvise, hari ivuga ngo sohoka musaza musore yinjire. Sohoka musaza musore agire gute? Yinjire. Yego. Hari n'ivuga ngo karibu musore. Sohoka musaza musore agire gute? Hariho n'ivuga ngo karibu. Ngo karibu musore, karibu musaza, ngo sohoka musaza. Baganira ku ijambo rivuga ku mukirisitu n'ibintu. Urahari cyangwa waragiye? Urahari cyangwa waragiye? Abaririmbyi bararirimbe ngo ni uri muri Yesu neza agira gute?
mwakoze bikiri. Niba mutaragoye muzishize inyota mwasubiye kuzima. Niba mwaragoye muzambaye mukaba mugitikuye mwasubira kuzambara. Niba mwaragoye mutarasiga inyuma bifata irange neza mwasubiye kwisiga bitwaye. Ariko abaperezida ntimukibivuga. Nanjye navuze ko ntari bubivuga. Ntabwo ndi bubivuga. Oya. Moya ngo bazaba bazingiriza abigisha. Bababwira ibihuje n'irari ryabo. Ubu hari amatsinda mu makorali yaremwe, hari amatsinda yagiye yaremwa ngo yo kurwanira kwambara imidari n'ibinigi. Ngo shaka uzaze ngo wambaye ngo natwe twambarire rimwe ngo turebe ko hari umuntu uzatuvugaho. Perezida yabona harimo n'umudamu nyine uzi gusokoza no kuvuga ijwi rirerire akavuga ati aho kugira ngo bamene amatwi reka agire gute, reka niceceke. Abandi bavuze ko batazazibera mu Nyande n'inyamutera, batazazibera n'Igahanga no mw'Ikuna n'ibugarura, ngo bazazinywa bageze ku murenge, abandi bazazinywera mu Nami Musanze. Bazazinywera mu Nami Musanze. Ubwo se barabicaranye ngo n'umuyobozi ngo wowe ngo bakabona uri kunywa amafanta ngo baguca abana. Wakwisubiriye kuzinywa se kugifite inyota yawe ukazinywa ukazihaha. Tujya tunyura ku bantu bazinyweye ntitubibazaho. Tujya tunyura ku bazikoreye ntitugira gute. Ariko wowe impamvu tukwibazaho ni uko utemera kuzinywa. Niba uri no kwambara amapantaro uyambarire no ku Cyambu, uyambarire no muri Gaseke, uyambarire n'i Murambi nta kibazo n'inyamirambo uyambara. Ko wayiguriye se bigutwaye abandi ntibazambare. Ariko wewe muhengera wagiye i Musanze ngo bari uzambarire. Wewe muhengera wagiye i Kigali, wagiye mu Gakenke, wagiye ku Gisenyi ngo bari uzambarire. Ariko Imana irebera mu Nyange ni nayo irebera abo bana. Wakwiyishi ijisho rya pasiteri n'irya runaka ariko iry'Imana ntiwakwiyishi. Navuze ko ntari bubivuge. Mutambeshyira ngo ntabivuze. Ariko twari turimo kuganira ku mukiriya turi ibintu. Reka tubwire abantu tugifite amahirwe yo kubabwira bitazangiraho n'urubanza. Reka abantu bazazira ko babwiwe ntibumvi. Ariko tugifite amahirwe yo kuvuga ngo reka tuvuge natwe tutazagirwaho n'urubanza. Imbere umwanya wawe wawusizemo, umwanya wawe wawuhaye. Ibyo byose urabyemberwa ariko byose siko bigira iki. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 2 n'umurongo wa 17 haravuga ngo isi irashirana no kwifuza kwayo. Isi irashirana no kwifuza kandi n'isi ngo n'ibyo maso n'umutima bitekereza bikabyifuza. Ibyo twifuza byose ntabwo ariko bitugirira umumaro. Ariko ngo mwebwe imitima yanyu ntabwo ibacira urubanza. Ngo njyewe umutima wanjye ntabwo ucira iki. Ngo kubera yuko ngo nabonye hari amakobwa basambarira mu migano ngo nanjye nzajyaho ngo nabonye abandi babikora. Aho se ko babikora kubera ko bumva babyemerewe, wowe urabyemerewe. Ngo ngo nabonye ngo abandi bagenda gutya nyamara ingendo y'ubigira gute iravuna. Harimo n'ababikora badakijijwe. None wowe uvuga ko ukijijwe. Wowe bakubonana n'abakijijwe. Wowe
kubana n'abagize gute niba rero utarakivuga udashaka no gukizwa itandukanye n'abagize gute itandukanye n'abakijijwe kuko n'abadakijijwe barahari barabyemerewe babikora bisanzwe tugiye gusenga Imana tugiye gusenga iki ariko umutoni ako baguhereza mikorofone usengera abantu wahaguruka hari ikintu Imana imutunze w'urutoki ntabwo waba warebeye ukanga kuvuga kutitera nyamara wagize umugayo ku Mana abantu barebeye nabo bagize uruhare mu kugira ngo ibyaha gikorwe kandi umuntu warebeye nawe usaba abantu gukora ibibi azahanwa nk'uwabikoze ababikoze bo ntabwo nzi ibyabo ngo bizagenda bite wowe uracyashaka kubikora ntacyo bitwaye ariko ababyeyi ntibongera gusubira ku guhana abana abasore be kugenda mu mapantaro bameze nkaho bagiye ngo bya bintu bijya hahandi ngo mubarebe ngo kubabwira kuko bisengera abantu n'Imana kugira ngo